mwongeye kwirirwa muraho neza ndetse kuba tudahuje amasaha mwaramutse neza ntitica nkotanye nk'ibisanzwe reka nizere ko buri umwe wese ameze neza mbanje kubifuriza amahoro y'imana ndetse akomeze kubana namwe uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikizami cyakozwe aho turi busubirize hamwe ibibazo byari byatanzwe kubifuza ko twabafasha mwaduhamagara cyangwa se mukatwandikira nomero mwaduhamagaraho ni 0784 93 63 naho kuri WhatsApp ni 0782 011 466 nitica nkotanyi mutugane tubafashe kubifuza code yabize ikizami za permis provisoire ni mutugane tubafashe shimira buri umwe wese wakanze kuri subscribe mwarakoze cyane ndetse nkanashimira n'abakoze n'abakanze kuri like mugakomentinga ndetse n'abasharinze mwese mwarakoze imana ibahe umugisha twikomereze rero ntabwo tujya dutinda ikibazo cya mbere cyavugaga ngo ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere wakora iki ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere wakora iki icyo nicyo kibazo cya mbere ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga wakora iki a gusohora inkomere mu kinyabiziga b kubaha icyo kunywa c kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi d nta gisubizo cy'ukuri kirimo oya hano igisubizo ni c nukumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi nukumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi nomero z'ubutabazi twarazibabwiye buri munsi kenshi duhora tuzibasobanurira ndetse n'abatarazibonye mutwandikire namwe tubafashe tubahereze izo nomero kugira ngo igihe wagize ikibazo umenye nomero wahamagara zahita zigufasha mu gihe gito twikomereze n'ikibazo cya kabiri ikibazo cya kabiri kiravuga ngo nibyemewe gukoresha telefone a mu biro bya leta b mu biro bya polisi c igihe utwaye ikinyabiziga d ibisubizo byose ni ukuri oya hano igisubizo ni c ni igihe utwaye ikinyabiziga birabujijwe cyangwa se nibyemewe gukoresha telefone igihe utwaye ikinyabiziga twikomereze n'ikibazo cya gatatu ikibazo cya gatatu kiravuga ngo gutwara uzungazunga mu muhanda gutwara uzungazunga mu muhanda ni bibi ku binyabiziga cyangwa se ku kinyabiziga cy'imitende ibiri b ni bibi igihe cyose c ni bibi ku binyabiziga cy'imitende ine d ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano igisubizo ni b gutwara uzungazunga mu muhanda ni bibi igihe cyose gutwara uzungazunga mu muhanda ni bibi igihe cyose mukomeze gukanda kuri subscribe kugira ngo video dukoze cyangwa se buri kizami dukosoye bijye bihita bikorohera kukibona utiriwe uvunika cyangwa se utiriwe ujya gushakisha kigahita kiza ukakibona rwose nawe ukaba wakihugura mu gihe gito ikibazo cya kane kiravuga ngo mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare ugahura n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo a gukomeza ibumoso b kuzimya ucana amatara maremare n'amagufi c kuzimya amatara maremare kugeza ibindi cyangwa se ikindi kinyabiziga gitambutse d nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano igisubizo ni c ni ukuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse ikibazo cyavugaga ngo mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare ugahura n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo uba ugomba kuzimya amatara maremare kugeza icyo kinyabiziga gitambutse uba ugomba kuzimya amatara maremare kugeza icyo kinyabiziga kigize icyo kinyabiziga gitambutse ni iyihe myifatire myiza wagira ugeze aho abana babiri hari hafi y'inzira nyabagendwa cyangwa se bari hafi y'inzira nyabagendwa icyo ni ikibazo cya gatanu ikibazo cya gatanu kiravuga ngo ni iyihe myifatire myiza wagira ugeze aho abana bari
hafi y'inzira nyabagendwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, ese ni iyihe myifatire myiza wagira uramutse ugeze ahari abana babiri begereye inzira nyabagendwa? A. Itonde witegereze cyangwa se witegure niba nibiba ngombwa ubaburire unitegure kuba wahagarara. B. Ihute urenge abo bana babiri. Oya. B. C. Komeza ugume ku muvuduko munini. Oya. D. Ikavuga ngo komeza ugende ku ruhande rw'iburyo. Oya. Uba ugomba hano kwitonda, ukitegereza, nibiba ngombwa ubaburire unitegure kuba wahagarara. Impamvu ni uko aba banyeshuri cyangwa se aba bana utamenye igihe yinjiriye mu muhanda atitaye ko harimo ikinyabiziga cyangwa se akaba yagiyemo atanakibonye, bikaba byatera indi nkomyi. Niyo mpamvu uba ugomba kwitonda ukanitegereza, iyo bibaye na ngombwa ukababurira ukanitegura guhagarara ako kanya. Twikomereze n'ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu kiravuga ngo, niki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda? Ese umuyobozi w'ikinyabiziga niki agomba gukora igihe ahuye n'amatungo mu muhanda? A. Kuvuza ihoni kugira ngo zihunge. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. C. Kwatsa amatara maremare kugira ngo utambuke wihuta mu buryo bushoboka bwose. D. Kuvuza ihoni ukanyuraho witonze. Oya. Hano igisubizo ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka, izo nyamaswa zigatambuka. Niki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda? Abagomba kugabanya umuvuduko akareka izo nyamaswa zigatambuka. Twikomereze n'ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi kiravuga ngo, umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? Umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? A. Gukomeza umuvuduko wari ufite. B. Kujya iburyo. C. Kujya ibumoso. D. Kongera umuvuduko. Oya. Hano igisubizo ni A. Ni ugukomeza umuvuduko wari ufite. Uba ugomba gukomezanya umuvuduko wari ufite. Twikomereze n'ikibazo cya munani. Ikibazo cya munani cyavugaga ngo, umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze mu isangano ry'umuhanda ugenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka agasanga ataka cyangwa se adakora, yakora iki? Umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze mu isangano ry'umuhanda ugaragazwa cyangwa se ugenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka ataka icyo gihe, muri make adakora, umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki? A. Guca mu isangano ry'umuhanda cyangwa se guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikubuza kirimo cyangwa se nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. B. Gutwara neza ntugatinde mu isangano cyangwa se nta gutinda mu isangano. C. Guhagarara mu isangano no guha inzira abayobozi b'ibinyabiziga bituruka iburyo bwawe. Oya, aya ni amakosa mabi cyane. D. Gucana amatara yose ndanga cyerekezo ugakomeza. Oya. Hano igisubizo ni A. Guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, kandi nanone uba ugomba kwitondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. Uba ugomba guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, kandi ukanagaragaza ubwitonzi ku bandi bayobozi b'ibinyabiziga. Twikomereze n'ikibazo cya cyenda. Ikibazo cya cyenda kiravuga ngo, niki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora
ageze hafi y'inzira ifunganye igihe ahuye n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo. Nicyo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ageze hafi y'inzira ifunganye igihe ahuye n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo. A. Agomba kuguma mu mwanya yari arimo agategereza gutambuka kw'ikindi kinyabiziga. B. Kugabanya umuvuduko no gusiga umwanya uhagije hagati y'ibinyabiziga byombi. C. Gutegereza ko undi muyobozi w'ikinyabiziga ava mu muhanda. D. Gutwarira ikinyabiziga mu muhanda hagati kugira ngo abandi bayobozi bahagarare. Oya, hano igisubizo ni B. Kugabanya umuvuduko no gusiga umwanya uhagije hagati y'ibinyabiziga byombi. Twikomereze n'ikibazo cya cumi. Ikibazo cya cumi kiravuga ngo ni ryari amatara ndanga cyerekezo agomba kugaragazwa ku bandi bakoresha umuhanda. Ni ryari amatara ndanga cyerekezo agomba kugaragazwa ku bandi bakoresha umuhanda? A. Igihe gusa ari ngombwa amenyesha ibindi binyabiziga ko cyangwa se amenyesha ibindi binyabiziga bimukurikiye. B. Igihe gusa ari ngombwa kuburira abandi bayobozi bava mu kindi cyerekezo. C. Mu gihe gikwiye ushaka kumenyesha abandi bakoresha umuhanda icyo ugiye gukora. D. Keretse ahari ibimenyetso byo mu muhanda byerekana icyerekezo cyawe. Oya, hano igisubizo ni C. Ni mu gihe gikwiye ushaka kumenyesha abandi bakoresha umuhanda icyo ugiye gukora. Ni mu gihe gikwiye ushaka kumenyesha abandi bayobozi cyangwa se abandi bakoresha umuhanda icyo ugiye gukora. Twikomereze n'ikibazo cya cumi na rimwe. Ariko nkomeza no kubibutsa gukanda kuri subscribe kugira ngo nidukora video cyangwa se nidukosora ikizami bijye bihita bikorohera kukibona, ndetse n'abifuza ko twabafasha mwaduhamagara mukanatwandikira kuri WhatsApp turabasubiza kandi turabafasha. Namwe kuba mwatugannye n'intambwe ya mbere yo gutsinda. Ikibazo cya cumi na rimwe kiravuga ngo ni ubuhe buryo bwiza bwakurikizwa igihe hari umuntu wakomerekeye mu mpanuka yo mu muhanda? Ni ubuhe buryo bwiza bwakurikizwa igihe hari umuntu wakomerekeye mu mpanuka yo mu muhanda? A. Kumushyira ku nkengero y'umuhanda. B. Kutamukuramo keretse mu gihe hari ibyago byaterwa n'inkongi y'umuriro cyangwa akaba ashobora kugongwa n'ikindi kinyabiziga no guhamagara ababishinzwe. C. Gusaba uwakomeretse kunyeganyeza ibice by'umubiri kugira ngo umenye aho ibikomere bye bigarukira. D. Guhumuriza uwakomeretse ukamuha ikinyobwa gikonje. Oya, hano igisubizo ni B. Kutamukuramo keretse mu gihe hari ibyago byaterwa n'inkongi y'umuriro cyangwa akaba ashobora kugongwa n'ikindi kinyabiziga ukaba wahamagara n'ubutabazi cyangwa se ababishinzwe mu maguru bikiri mu maguru mashya. Twikomereze n'ikibazo cya cumi na kabiri. Cumi na kabiri iravuga ngo utwaye ikinyabiziga mu muhanda ufite ibyerekezo bibiri. Ikinyabiziga imbere yawe kiragenda buhoro. Imbere yawe umuhanda nta kibuza kunyuranaho. Ugomba gukora iki? Utwaye ibinyabiziga cyangwa se ikinyabiziga mu muhanda ufite ibyerekezo bibiri. Ikinyabiziga imbere yawe kiragenda buhoro. Imbere yawe mu muhanda nta kibuza kunyuranaho. Ugomba gukora iki? A. Kukinyuraho bikorewe ibumoso. B. Kukinyuraho bikorewe iburyo. C. Kukinyuraho ukoresheje uruhande rwari rwo rwose. B. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Oya, hano igisubizo ni A. Kukinyuraho bikorewe ibumoso. Ni ukukinyuraho bikorewe hehe? Ibumoso. Twikomereze n'ikibazo cya cumi na gatatu. Ikibazo cya cumi na gatatu kiravuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga igihe atwaye ikinyabiziga akagira umunaniro utuma yasinzira yakora iki? Gufunga ikirahure cy'ikinyabiziga cyangwa gishyira
ubukonje mu modoka kugira ngo umwuka mwiza winjiye mu kinyabiziga cyangwa se umwuka mwiza winjire mu kinyabiziga. B. Guhagarara akaruhuka harimo no kugendana no kugendagenda niba bishoboka. C. Kunanura amaboko no gufunga amaso mu gihe gito. D. Kongera ubushyuhe mu kinyabiziga. Oya, hano igisubizo ni B. Guhagarara akaruhuka harimo no kugendana niba bishoboka. No kugendagenda niba bishoboka. Ugomba guhagarara ukaruhuka harimo no kugendagenda niba bigushobokeye kuba wagira iki wabikora. Twikomereze n'ikibazo cya 14 kiravuga ngo muri ibi byapa ni ubuhe bwoko bw'icyapa cyangwa se bw'ibyapa bitegeka byo mu muhanda. A. Ibiri mu ishusho y'urukiramende n'umuzenguruko w'umuhondo. B. Ibiri mu ishusho ya mpande eshatu mu muzenguruko mu ibara ry'ubururu. C. Ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko mu ibara ry'umutuku. D. Ibiri mu ishusho ya mpande enye zingana mu buso bw'umukara. Oya, hano igisubizo ni C. Ni ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko mu ibara ry'umutuku. Ibiri mu ishusho y'uruziga n'umuzenguruko mu ibara ry'umutuku. Twikomereze n'ikibazo cya 15 iravuga ngo ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura A. Ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bidapakiye ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. A na B A na C ni ibisubizo by'ukuri. Oya, hano igisubizo ni C. Ni ibinyabiziga birenze bibiri. Ibinyabiziga bigize iki? Ibinyabiziga birenze bibiri. Twikomereze n'ikibazo cya 16. Ikibazo cya 16 kiravuga ngo umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. Umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. A. Nshobora gukomeza nkambuka umuhanda kubera ko uruzitiro rufunguye. B. Ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyatsa. C. Ntabwo nakomeza urugendo rwanjye, ngomba guhita mpagarara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Oya, hano igisubizo ni B. Ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyatsa. Uba ugomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rigiki rimyatsa. Twikomereze n'ikibazo cya 17. 17 kiravuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga aritegura kunyuranaho ibumoso. Umuyobozi w'ikinyabiziga aritegura kunyuranaho ibumoso. Iyo bavuze umuyobozi w'ikinyabiziga ni wowe baba bari kuvuga kuri ishusho, wowe baba bagushyize inyuma y'iyi modoka, nawe ufite ikinyabiziga cyawe utwaye. Bakavuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ari wowe uritegura kunyuraho ibumoso. A. Nshobora kumunyuraho nyuze iburyo. B. Sinshobora kumunyuraho. C. Nshobora kumunyuraho nciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. Yego. Ahangaha nta nubwo wavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko igisubizo ari C. Uba ushobora kumunyuraho uciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. Twikomereze n'ikibazo cya 18. Ikibazo cya 18 kiravuga ngo iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, aya matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye. Uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibi
ntibikurikizwa ku matara akurikira. Iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo. Ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ndangaburumbarare. C. Itara ribonesha icyapa kiranga numero y'ikinyabiziga. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri? Oya, hano igisubizo ni C. Itara ribonesha icyapa kiranga numero y'ikinyabiziga. Ibi ntibireba itara ribonesha icyapa kiranga numero y'ikinyabiziga. Tukomereze n'ikibazo cya 19. Ikibazo cya 19 kiravuga ngo: ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora? A. Igihe kigenda mu ahamanuka. B. Igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. C. Igihe gifite feri y'urugendo. D. Ibisubizo byose ni ukuri? Oya, hano igisubizo ni B. Ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Kandi tubibutse yuko nubwo cyaba gikuruwe n'ikindi kinyabiziga, nacyo kiba kigomba kuba harimo umuyobozi. Ntibyemewe ko wagikurura hatarimo undi muyobozi urimo kukiyobora mu muhanda cyangwa se mu cyerekezo urimo uramukurura umujyanamo. Twikomereze n'ikibazo cya 10 cya 20 ari nacyo kibazo cya nyuma. Ikibazo cya 20 kiravuga ngo: ikinyabiziga cyangwa se ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka mu mpande zose. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka mu mpande zose. A. Ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. B. Ibinyabiziga bya polisi y'igihugu. C. Ibinyabiziga ndakumirwa. D. Ibisubizo byose ni ukuri? Oya, hano igisubizo ni C. Ni ibinyabiziga ndakumirwa. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka mu mpande zose, arizo ibinyabiziga cyangwa se ari byo ibinyabiziga ndakumirwa. Amahirwe masa rero, mukomeze guhorana n'Imana. Kubifuza gushimira, ushobora gukanda akanyenyeri cyangwa se ukajya muri comment ugashimira. Kandi murakoze kutugana. Imana ikomeze kubaha umugisha. Mbashishikariza gukora kuri subscribe, musharinge ku nshuti zanyu nazo muzisangize ubumenyi, ndetse munakomentinge, mugaruke mushime. Ikindi kubifuza code yaba iza pelime cyangwa se provisoire, nimutugane tubafashe tubahe kode zo mu gihe cya vuba, namwe mutsinde bikiri mu maguru mashya. Kubifuza kwihugura kuri mudasobwa, namwe mwatwandikira cyangwa se mukaduhamagara tukabafasha. Ni karibu umuryango w'abatsinda, uwatugannye wese intsinzi agendana nayo. Mukomeze guhorana n'Imana, ndabakunda cyane.